Niba ari icyo cyo kunywa, acyone ku mafaranga. Ni nta n'ikindi, ni hoteli yitwa Uburiza, ni nayo ducumbikiye kugeza uyu munsi, ni nayo twari turimo bushize. Abafatanyabikorwa. Ni abafatanyabikorwa bacu. Ejo bazaba bari muri stade bacuruza mu Hanyuma buryo za nkoko bworoshye. bimeze bite? Inkoko, ni uvuga ngo uko bimeze, dufite umufatanyabikorwa witwa Kuko. Ni uvuga ngo ni umufatanyabikorwa tunashimira cyane, aduha miliyoni 100 mu myaka 2, ni ukuvuga ngo miliyoni 50 kuri buri mwaka, nta banga ririmo. Ni menshi Ni kuri ukuvuga ngo Bugesera. Umunsi w'ejo nawe inkoko izabika. Ushaka kugura inkoko yo kujya kurya, uzayibona kuri stade. Ushaka burusheti, ubone kuri stade. Ushaka icyo Bugesera kugera kuri n'inkoko stade. neza. Niko bimeze. Inkoko ziracyadukurikirana. Ikindi, iyo twatsinze, umukinnyi wacu atari inkoko yo kurya. Bivuze ngo rero mu by'ukuri Bugesera ibintu byose turashimira abafatanyabikorwa cyane, twese tubigire kuri abafatanyabikorwa. Niyo mpamvu mvuga ngo navuze hoteli, ariko n'abandi bagenda bafatanya natwe, ubwo ntekereza ko iyo dufatanyije tugera kuri byinshi. Ya, mugera kuri byinshi. Hanyuma Claude, ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport, ngira ngo Rayon havugwagamo byinshi, ngira ngo kijyanye n'ubuyobozi no gusana icyo kintu cya stabilité, navuga ko cyakozweho. Washimiye RGB n'abarayon benshi cyane. Mu by'ukuri abakunzi ba Rayon Sport nabo ni ibintu bishimiye cyane, umwanzuro wafashwe n'ubuyobozi buriho bw'agateganyo kugeza ubu ngubu magingo aya. Icyari gisigaye nanone byari mu kibuga no kwitabira imikino Rayon Sport yakinaga. Wabonaga ko mu by'ukuri ugerageje kurebesha ijisho ku bibuga aho Rayon Sport yabaga yakiniye, wabonaga ko ubwitabire bw'abakunzi ba Rayon Sport bwagendaga bugabanuka kugeza magingo aya. Twavuga ko noneho bimeze bite? Mobilisation imeze ite? Ni iki mwasaba abakunzi ba Rayon Sport kugira ngo twongere tubone mu by'ukuri wa mukinnyi wa 12, niwe ukunda kubivuga, bongere bashyigikire ekipe? Ari naho byageze ikipe itatsinze, ititwaye neza, bajya gukoma ya mashyi y'abarayon, abafana bakaba bigendeye, akabura n'uyakoma, muri match z'ijoro bakubita ingoma nabo bakabura n'iki byose. Ibyo bintu muriho murabikoraho gute? Muriho murabikosora mute? Ngira ngo iki ni cyo gihe, kubera ko ubundi ku isi yose, cyangwa si no mu Rwanda, ibibazo bibaho, hari ibibazo bibaho, ariko n'umuntu ku giti cye hari ibyo bita obstacles, hari ibibazo biba utateganya ko biba bikaba, ariko icyiza no kubivamo. Ibikwazo. Ibikwazo, icyiza no kubivamo. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ndahamya neza yuko abareba bose bishimiye uburyo ikipe iyobowe, uburyo umuyobozi uyoboye nk'umurayon, nabo bari gukorana nk'abarayon bose. Icyo bashaka ni ukugira ngo Rayon Sport itere imbere, ndetse n'ayo mashyi nayo agaruke. Buriya Rayon Sport ikiranga ni ikipe y'abafana, ni abafana. Umufana yabuze rero ntabwo bigaragara neza. Niyo mpamvu tuvuga tuti nubwo Bugesera tugiyeyo, kuko Rayon Sport ntigenda yonyine, ariko umukunzi wa Rayon Sport agomba gufasha iyi komite y'inzibacyuho kugira ngo ibyo iri gutegura bizagende neza. Niyo mpamvu ubona n'akanyenyeri kagarutse. Hagarutse *702. Ni ukuvuga ngo harimo kuba wakwiyandikisha, ariko bisaba ko udafite ideni ry'amayinite, kuko ufite ideni ry'amayinite ntibikwemerera. Ukiyandikisha ukanze *702, ukaba wakwiyandikisha, ukaba watanga umusanzu wawe nanone guhera ku mafaranga 500. Ubwo nibwo bufatanye turi kuvuga, kugira ngo nubwo tutakira, ariko byibuze dufatanye n'iyi komite kugira ngo byibuze iyo promesse twahaye abakinnyi bigende neza. Ibyo biradufasha ikire, biradufasha yuko tugera kuri, nk'uko nabivuze, tugera kuri wa cya gihe cyo kongeramo abakinnyi, tuhagera tumeze neza, tugashyiramo abandi bakinnyi, kandi ngira ngo mwatangiye kubyumva. Noneho ikipe ikongera ikazamuka, igasubira ikagira stabilité ikomeye cyane mu buryo bwo mu kibuga. Abafana ba Rayon Sport icyo bakunda bavuga ni uko ikipe iri mu kibuga itsinda. Ibyo byose rero tugomba kubifatanya. Icyo wari uvuze cyiza gikomeye ni uko byibuze uyu munsi nta kibazo na kimwe gihari kijyanye no kuvuga ngo ibi n'ibi, reka da, ubu tumeze neza. Ibindi byo guherekeza ikipe byo ni ngombwa. Mwahoze muvuga ngo abacuruza bajye bagabanya ibiciro, ariko n'amakipe nayo ntabwo ayahura na Rayon Sport ngo azamure ibiciro. Nabyo mujye kuko uyu mugabo yabivuze neza, aravuga ati burya kunguka cyane ntabwo biva kuca menshi, ushobora no guca makeya ibintu bikazaba. Ariko ibyo ntitubitindaho, nta kibazo. Abari ikipe yabo bayikurikiye, ni ikibazo cyangwa se amafaranga ni amanota. Burya amanota ntaho wajya kuyagura muri butike ngo muma amanota 3 ngo umwishyure aya ngaya, cyangwa nuko gusa ikipe ihari. Stabilité rero warumbajije, kuko ihari n'abarayon barahari. Buriya wa mugani, iyo abakinnyi bajya ko mu mashyi tubone tukabona abafana bahari, nabyo bigaragara. Itangazamakuru mwabaye benshi, muhita mubigaragaza bati he, ariko abarayon turahari. Turi inyuma y'ikipe yacu, turi inyuma y'ubuyobozi dufite, so dukore ibishoboka byose dushyigikire ubuyobozi, hanyuma tugeze mu kwa mbere ikipe nayo yongerwamo abakinnyi. Icyiza cy'iki gihe ni uko dushima na federasiyo ndetse na minisiteri ko bazanye n'andi makipe. Ubu ngubu hari igihe umuntu yigiraga ndi ingabo, ariko noneho. Usigaye ugira utyo ukavuga ati heri Hilal cyangwa heri Mereke. Izambore. Bizagenda gute? Gira umugisha. So, ubu rero ubu twese amakipe yo mu Rwanda turimo turareshya, ahubwo birasaba kugira ngo buri wese arebe ikipe ye. Ubu rero reba ikipe yawe yitwa Rayon Sport n'ubuyobozi bwayo, uyitera inkunga, ukanda *702. Ibi nibyo birashoboka niba twizeye ubuyobozi, tuzire ko n'abandi batari muri Rayon Sport bati harimo abatekinisiye. Ibyo byonyine birahagije mu gihe abandi batangiye kudutinya ati bariya bantu harimo n'abatekinisiye. Kabisa. Ibyo birahagije, bisigaye ni ibyacu byo kugira ngo tube inyuma y'ikipe. Hanyuma Clo.